wanjye yagiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwambo rimaho urugamba rukomerera rubanda n'itwizare ndi kumwe n'imparirwa mahinya rutitsinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari twima yica bitwara kuri mashiga ndavuga ubukombe bw'inkiniza ruti ndabubwira rutomo ndavuga rushanga rw'amaboko urugamba tuwanye ntizahanirwa mwana Ngange rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga rugira intambara ku mubiri n'indi nkuru y'abahise nkayitera ntiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa binego dore urwego rw'umwungera gutabaye nyabusa ko n'urwa muri kimanzi itabara rubona dore rubaririza n'indi dore rugira intambara ku mubiri kira uringange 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 uriya guterekana no gukunda imbaraga tubugiye gufatanya amazima ndiri barinza ndurugirigera intambara ku mubiri n'indi nkuru y'abahise nkayitera ntiyikenga indi ntore rutiyekana igihumbi ndavuga ubukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi ndavuga umugabo rusenga w'imbaboro ndavuga uwa rugina inkataza kurekera niyo yaragomba gugusinga niba ashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga ujya kuvuga imyaka ishema ryica ringanye n'ubukombe ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe nahagize amashuri y'ubutambura ihindi bene uyinganye uringaje rwayumba uringaje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbura umugabo rusenga radishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC dufite saa 10 z'amanywa n'iminota 5 isaha zi Washington DC tukagera saa 4 z'ijoro n'iminota 5 isaha zi Paris Bruxelles n'ahandi mu Burayi bwo hagati na saa 3 z'ijoro n'iminota 5 isaha zi London mu Bwongereza saa 5 z'ijoro n'iminota 5 isaha ziwacu i Kigali. Uno munsi turi kwa gatanu tariki ya 15 Werurwe umwaka wa 2019 tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro duharanira ukuri turwanya ikinyoma, ikiganiro tutabashe kubagezaho kuwa mbere wa kino cyumweru ku mpamvu tubasabye rwose kutubabariraho. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera nsabye gufata mikro akabasuhuza none tukabona gutangira ikiganiro. Jonathan Musonera ndatekereza kuri ho nyumva kuko nakubonye muri studio wafata mikro ugasuhuza bari watwumva. Ndakumva neza muvandimwe Joseph uraho. Uracyahumeka? Ndashima Imana cyane. Uretse ko imbeho imiyaga yatumye tugira ibintu bimeze nka gripe ariko turashima Imana. Mukomere. Natwe imiyaga irahari yego ntabwo ntabayigeranya n'imiyaga yo mu Bwongereza ariko nawe ntiwibagirwe ko tutari kure y'Ubwongereza turi mu Bufaransa buturanye n'Ubwongereza bityo natwe iyo miyaga tuyimaranye igihe n'imvura rugeretse. Gusa rero mbisubiremo nta kigereranyo niba mu Bwongereza kuko ni iwabo w'umuyaga ni iwabo w'imvura. Nibyo rwose
ariko ntacyo turacyahumeka. Reka rero ngushimire uyu mwanya wafasheho kugira ngo wongere dufatanye gutegura iki kiganiro. Nshimire n'abakunzi bacu bahora bafatanya natwe mu biganiro no kudufasha kuduha inama mu byo dukora. Nkaba rero mbararitse kugira ngo baze dufatanye nanone muri iki kiganiro, kandi amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe muri iki kiganiro. Urakoze. Ndagushimiye cyane Jonathan, ntabwo twari duherukanye, nako abakunzi b'ikiganiro cyawe rwose ntibari bagororotse, hashize ibyumweru birenze 2, bityo rero ni karibu rwose, karibu. Hari hashize igihe rwose. Muri kino kiganiro tugiye kureba nk'uko twabisezeranije abakunzi bacu iby'ibisazi by'umwicanyi Paul Kagame bigeze ku buce u Rwanda n'akarere ka East African Community. Ni yo suje ni insanganyamatsiko ya kino kiganiro cyacu. Tukaba tugiye kugaruka ku bintu 3 by'ingenzi bivugwa muri ino minsi, ariko mu by'ukuri usanga kuri radio yacu akenshi tuba twaravuze. Gusa rero mu gihe bibaye, mu gihe bigeze igihe cyabyo, bikaba bisaba ko tugaruka ku bintu bimwe na bimwe, tugasesengura birushaho, cyangwa se tukanafasha n'abandi bagiye basesengura ku buryo bunyuranye, haba mu nyandiko, haba mu maradiyo asigaye yaranagwiriye. Ni byiza cyane. Natwe rero tukaba tugiye kureba icyo twabunganiraho kuri ibyo bintu 3 bimaze iminsi bivugwa. Ikintu cya mbere kimaze iminsi kivugwa ni intambara y'ubucuruzi, aho barihima, niko umuntu yamwita, barihima FPRDMI Kagame yashoje nyine intambara tariki ya 27 z'ukwa 2019 ifunga imipaka hagati ya Uganda n'u Rwanda. Ingingo ya 2 mu byo tuvuganiraho ni aho nyine Kagame yivamo mu gihe yafunguraga umushyikirano tariki ya 16, mu gihe yafunguraga no kumushyikirano wa 16 ku itariki ya 9 z'ukwa 2019, aho Kanywa Musayi Kagame rwose yeruye akemera noneho ko ari we wishe bwana Seth Sendashonga, ngo kubera igitero ku Rwanda yateguranaga na Uganda. Ingingo ya 3 ari nayo ya nyuma, nayo ijyanye nuko kwivamo, ariko ku kindi kintu, aho nanone kuri iyo tariki ya 9 z'ukwa 2019 Kanywa Musayi Kagame yasutse amarangamutima yo gushengurwa ngo n'ifungwa ry'umwicanyi ruharwa René Rutagungira, ariko Kagame we yita umwana uzira akarengane, mu by'ukuri w'inzirakarengane, umwana w'inzirakarengane. Uwo mwana w'inzirakarengane rero uramuzi neza Jonathan, mwarabanye mu gisirikare, uzi ibigwi bye biteye ubwoba byo muri DMI, yari escorte wa Kabarebe, wa James Kabarebe, mu ndi mwicanyi kabuhariwe. Akaba yarakoreshwaga mu bikorwa by'ubwicanyi no gusahura FPR gifata ubutegetsi mu kwa 7/94. Turaza rero kubireba ibyo byose rwose tuvuguruza. Hari n'abandi babikoze ku maradiyo anyuranye, ariko haza no kubamo ibintu umuntu yakwita kuvangavanga. Turi bugerageze rwose gutanga ibisobanuro byunganira abo bose bagiye bavuga kuri uwo mwicanyi René Rutagungira Kagame, warijije Kagame akavuga ngo ni umwana w'inzirakarengane rwose, ngo wari warajyanywe muri Uganda ngo no gushaka imibereho, gushaka imibereho, umwicanyi kabuhariwe. Ntabwo turi buvuga byo, twigeze no kumuvugaho mu by'ukuri, ndetse no mu kiganiro duherukanye ku 6 ushize na Dr Theogene Rudasingwa naho twamuvuzeho. Tuzanongera tumugarukeho kuko yari mu bicanyi bakomeye cyane, kandi ubwicanyi bwe ntabwo bwaheraga gusa muri Uganda, yicaga no mu turere no mu bihugu bindi byinshi byo muri Afurika, ndetse no mu Burayi naho yahakoraga, kuko abamutuma barazwi. Mbere yakoranaga na DMI igitegekwa nabo bose bagiye bayitegeka, barimo Bakayumba Nyamwasa, ariko nyuma yaho aza gusigarana n'uwahoze ari shebuja yari abereye escorte, nuko James Kabarebe,
hamwe na Dan Munyuza, dore ko bose ari agakipe k'abicanyi ko kuva DMI igishingwa mu by'ukuri. Bamwe bari batoya, ubu nibo basigaye nyine ari abicanyi bakuru, mu gihe abicanyi bamwe bakuru bamwe bafashe pansiyo abandi barahunga. Ibyo byose turagenda tubigarukaho. Turareba ukuntu rwose mu gihe gishize abatavuga rumwe bishwe n'abo bose, abo baroni Rutagungira. Ibyo turaza kubireba, turabinyuraho, yego byavuzwe n'abandi benshi, ariko natwe aho dushobora turi bugerageze kubaha ibisobanuro bituma abanyarwanda batwumva, inshuti zaradishakwe zirushaho kumva neza ikibazo mu by'ukuri kiri hagati ya Uganda bidafite aho bihuriye n'ibyo Kagame ashaka kwerekana, ngo Museveni bapfuye yuko ngo afasha abashaka kumutera ari bo ba FPRDMI Kayumba ndetse n'aba MNDCDR bikubiye mu mutwe wa FDLR no mu bindi bintu bagenda bashamikanya mu by'ukuri bitashinga byitwa P5 nk'uko twagiye tubigaragaza. Ibi byose rero tugiye kubiganiraho. Jonathan, reka nshake audio y'aho Kagame nyine ejo bundi ku itariki ya 10 nako ku itariki ya 9 kuwa gatandatu ku itariki ya 9 za kuno kwezi turimo, yatangiye rwose n'amarangamutima menshi cyane aho yafunguraga umwiherero wa 16 agatangira nyine nayo marangamutima avuga ukuntu Uganda itoteje abanyarwanda bari mu iyo nzira karengane, tuza nkuko tuza kubireba. Ni intasi nyinshi cyane mu by'ukuri, akakubitaho nyine n'ikinyoma ku ifungwa ry'imipaka na Uganda, kuko yafunze imipaka na Uganda mu by'ukuri, ariko nabyo arabihakana ngo bari mu bintu tekinike, arabeshya. Kandi na nyuma yaho byo ntituza kubitindaho, tuzagenda tubigarukaho. Na nyuma y'iryo fungwa ry'imipaka, Kagame mu by'ukuri yagiye afungura kugira ngo nyine adakomeza kwica amategeko y'umuryango wa East African Community, kuko bari batangiye kumwotsa igitutu barimo n'abari abanyakenya, ko birabujwe cyane, n'icyaha gikomeye cyane kuba uri mu muryango wa East African Community ukabuza abantu n'ibintu umudendezo wo gucuruza nyine, wo gucuruza no kugenda, kubaho hagomba gukomeza kubaho urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu. Ibyo bintu rero yakoze ni amahano n'ishyano, yatangiye kubyigurutsa ngo avuga ngo baramubeshyera, ariko mu by'ukuri yatangiye gukumira ubucuruzi na Uganda. Ibyo byatumye mwitaba arihima, kuko mu bantu ba mbere bizagora ni abanyarwanda bagoye, yego, ariko n'u Rwanda mu by'ukuri muri rusange, kandi na Kagame ntibizabura kumugiraho ingaruka. Reka rero Jonathan, tudatinze nshyireho audio y'iminota 5 aho Kagame nyine atangira afite amarangamutima menshi cyane, asobanurira ibyo bintu. Mu by'ukuri ibinyamakuru bye byari bimaze iminsi bisobanura, natwe tukavuga ko ibinyamakuru bye ababivugiramo, ariko noneho yivugiye, aranatangiye ati noneho reka nivugire rwose, ati mumaze iminsi muvuga ibintu twebwe bo mu rwego rwo hejuru tutavuga, atari ko reka mvuge. Reka tumwumve Jonathan, noneho ubone gufata ijambo. We are in a situation and this gives me an opportunity. I have kept quiet about so many things, but tried to attend, to them, pay attention, do my best, do this, and hoping that the best will come, and it doesn't come. Muzi ikibazo tumaranye iminsi n'abaturanyi bo hakurya muri Uganda. Ndagira ngo noneho niba ari ibanga namenaga ndibamenye ndibabwire, kuko turabisangiye. Ubwo n'ibindi n'ubusanzwe biri mu binyamakuru, biravugwa n'abantu ko aribo bose basezera, barabisobanura, hakurya bakabisobanura. Twebwe mu by'ukuri banabigizemo uruhare rundi nabo ku rundi rwego twicecekeye. Ariko uyu munsi ndashaka kugira ngo mbibaganirire mwebwe
bayobozi bacu mwese muri hano na ku nzego zose mbibabwire with the facts, with evidence, with figures where they are necessary. Just put it to you so that it's up to you to make your own judgment. You see, iyo mbona abantu bavuga ngo ndabibona mu binyamakuru byanditse ngo there is no problem. It's no problem. It's just bariya basazi bo hakurya mu Rwanda bari aho babuze ikindi bakora bari aho bagafunga imipaka baturega ibintu byinshi ko twica abanyarwanda bacu ko twica abantu ko ubu turabicanye ubu turaho we are nothing but just murderers of our own people. This is what we are being branded every day. Fine. That's a question on a few things. Kandi usibye ko ibyadindiye ku mupaka ibyabaye bifite izindi facts ntaho bihuriye n'ibibazo dusanganywe n'abaturanyi bacu bo muri Uganda. Ni ibintu kandi biri temporary, and the borders, I don't know whether they are open now or what that, those points that had been closed, you know, when you got to know or what. Minister, what is the timeline? What is going? Nagira ngo mbyumve neza then sobanura ibindi nshaka kugeraho. Your Excellency, mpaka dufite ni Gatuna na Cyanika na Kagitumba. Kuri Gatuna hariho ongoing constructions. Bizarangira nko kubaka one stop border post bizarangira nko mu kwa gatanu. Hakaba hariho slowing down of heavy slowing down or not stopping it completely, or it's not stopped, it's just slowed down. Is there a way of speeding it up, or while you do your construction, speeding up flow of things as easy as they should be, at least, so that we remove this excuse, because there are real issues that we need to be dealing with other than fighting over closure or opening of the border. Yes, sir. For smaller vehicles on our side that they are moving, the trucks, the challenge we are having now is the back road, kuri side ya Uganda. Yeah, trucks. Yeah, trucks, heavy trucks, which zo zigomba guca Kagitumba na Cyanika. Kagitumba na Cyanika, they are open. Yes, sir, they are open. Why I'm saying this, mumaze iminsi njye mubona nabaye nk'inzererezi nirwa ngenda nabirekeye nabisigiye muri iyi minsi byose abantu barwaniraga imipaka banabimbagazaga rimwe na rimwe nkanga kugaragara ko ntabizi neza cyane nkabizi mbabwira, ariko nabaga ngenda abasigaye hano rimwe nabisigiye umurangi. Jonathan rero wumvise ko noneho yemeye ko ibyo tumwita kuva kera rwose tumwita inzererezi, ko asesagura amafaranga y'u Rwanda y'abanyarwanda yirirwa azerera hirya no hino ashaka ingendo mu by'ukuri n'izidafite icyo zimaze, ariko igikuru muri ibyo ngibyo ni uko ashatse kujijisha yuko ngo ibyo bafunze imipaka ngo ni ibintu by'igihe gito, yego ntashobora gukomeza kuyifunga, ariko ashaka kubyitira ngo ni ibintu tekinike ngo aba yiriwe yizera ngo ntanabizi. Ibyo bimuziho Jonathan ko
ko imipaka yose yafungwa, induru zikavuga mu muryango wa East African Community, Kagame nyine ngo kubera impamvu zo kuzira akaba ntacyazi. Mu magambo make tutabitinze none twumve mu by'ukuri mu iminota ikurikiyeho myinshi icyari kimubabaje n'icyo amaze iminsi apfa na Uganda, ariko twagiye dusesengura mu by'ukuri turacyumva mu kanya. Wafata akanya kumva nyine ukavuga kuri introduction ikore marangamutima ye no kuri icyo kinyoma kubisaho ngo cyuko ngo ibyo gufunga imipaka atabizi ngo kandi ntawe bihuriye n'ikibazo afitanye na Uganda. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph. Kagame mu by'ukuri bigaragara mu byo avuga, afite agahinda kenshi n'akababaro gakomoka mu bindi bitari ibyo byo kuvuga ngo bafunze imipaka cyangwa ibibazo afitanye na Uganda. Turaza kubigeraho aho turi bwinjiye muri iki kibazo cy'abicanyi be, cyane cyane ni nacyo apfa na Uganda kuko yatangiye kubafata ibikorwa bakoreraga hariya, ibyo bakoraga byose, donc headquarters ze barazishenye. Icyo nicyo kibazo nyamukuru afite, ni nako gahinda afite. Ibindi byo kuvuga nyine ko ngo n'ibyo bavuga baba banabikoze ngo yazerereye, ibyo dusanzwe tubizi ko ari inzererezi, ariko ubuzererezi bwe kenshi burya iyo bari bwica abantu cyangwa bakora ibikorwa runaka by'ubugizi bwa nabi nk'uko tumenyereye DMA ikora, aba yagiye, mbega bivuge ko biba byanakozwe ngo adahari, ariko nta kintu na kimwe kiba cyakozwe atakizi. Nubwo bagenda kwica umuboyi wo mu cyaro, aba abizi neza ko uwo muboyi bagiye kumwica kubera ko wenda hari icyo bamuketseho, ariko aba abizi. Biraza no kudufasha kuza kugaruka mu mateka ya DMI na FPR, imikorere yayo, kuko bigaragara ko mu by'ukuri abantu akenshi hari igihe baba badasobanukiwe n'uko sisiteme yari iteye, ari nabyo bavanye mu Rwanda bajya kubyubaka i Bugande, kandi bishe abantu benshi, bashimuse benshi. Aho rero Uganda ikangukiye irabakangukana, nk'uko Museveni yabivuze ko agiye guhandura amavunja. Izo mvunja yarazihanduye rero nizo ziriza Kagame. Ubundi biranatangaje kumva umuntu nka perezida wa repubulika arizwa n'umuntu nka Rene. Ikimuriza ni ibikorwa yakoresheje Rene kuva intambara ikirangira 94. Ibyo turaza kubigarukaho. Muri make ayo marira ye ntabwo ari amarira y'ubusa, uko yakoze investment ikomeye cyane muri Uganda, muri ubwo bwicanyi. Hari headquarter y'abicanyi n'abagizi ba nabi bashimuta abanyarwanda, bica abanyamahanga yibwira ko bafitanye ikibazo, ariyo nzira bacamo bakajya kwica muri Kenya, mu bindi bihugu byo muri Afurika, muri South Africa, aho noneho hari naho banyuza amafaranga akora ibyo bikorwa, nk'uko twabibonye muri MTN, birukana uriya mugore wakoraga muri MTN, bakirukana bariya abanyamahanga babiri b'abazungu bakoraga muri MTN kubera gukekwa kuri mu bikorwa by'ifatanyabyaha n'u Rwanda. Ibyo byose rero nibyo mu by'ukuri byashenguye Kagame, wumva ahumeka insigane hariya avuga. Wenda nituza kugera kuri ibyo bya Rene, wumva avuga ko Rene reka tubigeho rwose. Nyuma y'uko kwinyuza inkeramucyamu avuga byinshi cyane kuri iyo mipaka, noneho ararasa ku ntego, avuga ukuntu nyine uwo mwana yita umwana umwicanyi kabuhariwe, umwicanyi rwose ruharwa, Rene Rutagungira, ukuntu avuga ngo ni umwana asa nyine n'ubabajwe ngo n'inzira y'umusaraba, icyo umuntu yakwita inzira y'umusaraba amazemo imyaka igera kuri 2 muri Uganda. Mu by'ukuri abiterwa wabivuze n'agahinda kishwanyaguzwa
rya FPRDMI Kagame muri Uganda, aho nyine yari yarashoye byinshi cyane, ndetse bigaragara, byaje no kugaragarira Perezida Museveni ko nawe yari muri za target, nawe ko yari mu bantu agomba guhirika, agashyiraho abantu nyine bamutunganiye batuma akora birenzeho ibyo yakoraga nyine muri Uganda n'ahandi hose. Mu by'ukuri kuko Uganda nk'uko wanabivuze yari indiri, ariko indiri itakora ibikorwa gusa muri Uganda, inabikora mu bihugu binyuranye byo muri Afurika ndetse no mu Burayi. Reka rero nshyireho rwose aho ngaho, aho noneho yagezaho akarasa ku ntego. ariko ikindi kiri associated, I hope that should be resolved. Ariko what remains a problem that we need to keep discussing with our brothers and sisters from the north is the movement of people. Dufite abanyarwanda bava hano mu Rwanda bajya muri Uganda. It's difficult to explain it, because on the other side of the border, they are using certain criteria kubo bemerera bajyayo cyangwa kuba badashaka. Not only kutabashaka gusa, they arrest them. There are people who have been in prison in their dozens, actually running into hundreds now. Some of them are in military prisons, others nobody knows where they are. Some have, and how did we come to know this? Almost every week there are people who are brought and dumped across the border. I think you find out the names. Maybe some of them might even be here, I don't know, because some of them are small business people, small business, back and forth. Twajya kubabaza tukabaza akatubwira ngo you know what, maze muri prison imyaka 2. So what happened to you? Oh no. Our friends from across the country, you know, this was an illegal immigrant. He was staying in our country illegally. But he has been in prison for 2 years, no charges, nothing, until they decide to just park them on the truck and bring them and say, you cross. 2 years in prison. Abandi months, abandi ukabaza se, what did they charge you of? Ati ntacyo. Ati ahubwo usibye ko ibintu byanjye byose babitwaye. Abavuga, oh, I had gone to buy spare parts, ngewe mechanicien, mechanic. Nari nambutse nagiye hakurya kugura ibyuma, nari nagiye mfite $3,000. Baraza bansanga mu gahoteli narayemo, baramfata. Ari ayo mafaranga narayabuze, barayatwaye, ari abandi actually bakakubwira ngo no, actually bari bafite na permission. Hari nabo rwose bafite legally, bagiyeyo legally. Ariko what is happening that is disturbing on this part? Aba banyarwanda bamwe bafatwa, it is on the advice y'abantu y'abandi banyarwanda. Mujye mwumva something called the so-called RNC, abantu bahoze hano ba Kayumba Nyamwasa n'abandi, who some of them are in South Africa, abandi bari muri Uganda, abandi bari Burundi,
and so on. Nko kuvuga ngo bo bafite authority on the other side, they work with authorities bakavuga ngo no, uyu munyarwanda agomba kuba ari umuntu uri mu system y'u Rwanda, ni umuntu utumva RNC, utumva ko dukwiye kurwanya u Rwanda, dukwiye gukuraho Kagame, dukwiye gukuraho RPF. So uwo nguwo, in fact hari izindi case, hari abantu bafunze. Hari nka case y'umuhungu, umuntu kera yahoze mu gisirikare, the young man, umuntu witwa René Rutagungira, ariko so wenyine ndamukoresha as an example. Hari n'abandi bari muri iyo category. René Rutagungira bajya kumufata, and this is something I took up myself with even the President of Uganda. So abantu ba RNC who have been given free hand for recruitment muri Uganda, for abitwa ngo bari bararwanya government y'u Rwanda, yaba mu refugee camps ziri muri Uganda, baba basanzwe baragiyeyo mu bundi buryo. In fact, even an illegal, the so-called category, uri mu category illegal immigrant muri Uganda, the best way to live there and be facilitated is to say you are there because you are against the government of Rwanda or what is happening in Rwanda. Then you are safe. And so uwo musore hamwe n'abandi basore bamwe bajyaga bajya mu Uganda just to survive, bakora imirimo yabo, n'umuntu wavuye mu Amen to when was it? It's around 2000, 2001 or 2, aho ngaho. If I remember, I can see you don't seem to know about it. Ariko ni early 2000. Huh? It is the 90s. Oh, I thought it was around 2000. Now, but how they came to arrest them, and he has been in prison with others. Abantu ba RNC barabapproachinze not so long ago, about 2.5 years. Banza maze nawe igihe kinini mu prison. So they wanted to recruit them. So abasore baranga, why did they want to recruit them? It's because they knew them, they knew they were in the army. So they've been looking for people like that to recruit for RNC with the support of Uganda. So abahungu baranga bati twebwe ubuzima bwacu, we are surviving, we are just doing our own things, ibyo ntabwo tubizi. Baravuga ngo okay, niba mwanzi, you are actually not going to operate safely in Uganda, we are going to cause you problems. Bashaka kuba blackmailing. The others actually refused and said, no, please, whatever problems you have with the government of Rwanda and so on, so that's your business. Go ahead with it. We are not part of it, and we are not part of government anymore or the system. We are not going to join you. We want to do things for our own survival. Then what happened is simple. By the way, in Vuga, we have evidence. And I have discussed it with my counterpart in Uganda. There are meetings we had in Addis Ababa, Hawaii Summit. We met twice on 2 days during the summit, directly. We're talking directly. Now, and I raise this.
So what happened? This group, y'uwo musore René n'abandi, aba RNC bakorana na security services zo muri Uganda, baravuga ngo you know what, aba bantu baza hano banze kutwumva ngo babe part of us, mumenye ko aba bantu noneho baba batumwe na government y'u Rwanda kuza gutera ibibazo hano ndetse no kwica abantu b'Abanyarwanda bari hano bari opposed to the government of Rwanda. Uwo mwanya baba framing the charge against them, barabafata. Government ya Uganda yemeye kubikora cyangwa yabo yabikoresheje nuko basanzwe bashyigikiye ibyo bikorwa bya RNC muri Uganda byo kurikurutinga abantu bagomba kudestabilize mu Rwanda. Niko yagiye, niko bamufashe, they tortured the fellow, they tried everything. Hanyuma of course ntacyo bamusanzemo. Umwana yavuga ati giye murarinda munyica, giye nta kintu muri bumvanemo kuko ibyo mumbwira ntabwo ari byo. Baramubika mu prison n'ubu ntihakiri n'abo bandi babafatanye. Hashize iminsi ubwo mbajije Perezida wa Uganda muganira mwereka ibintu RNC iriho ikorera muri Uganda kandi isa naho ifite abayifasha bari mu system. Ahubwo nsanga aranabizi, nsanga uwo muntu aramuzi, nsanga ngira ngo barabimubwiye. Ariko hashize iminsi ubwo twararangije kuganira charges zirahinduka, zihora zihinduka, n'ubu zarahindutse ejo bundi aho numviye. Ubwo ariko jyaho nagiye kubimenyera n'abavandimwe be, his wife, his mother, they wrote so many letters to me bambwira bati umuntu wari udutunze, umuntu urutunze imiryango yacu bamufatiye hakurya, ntabwo tuzi ibyo ari byo, please dufashe mutumenyere ibyo ari byo. Bavuga bati kandi birasa nkaho birimo leta ya Uganda, so niyo mpamvu tubikubwira nka perezida, turagutakambira ngo dushakire ukuntu aba bantu barekurwa kuko nibo badutunze. Nicyo cyatumye I brought it up with the president himself of Uganda. But you know, arambwira ati icyo twamufatiye umuntu icyo bamufatiye ngo baje kubona amakuru ngo ko hari umuntu yishe. Hari abantu bagiye bapfa muri Uganda kenshi b'Abanya-Uganda. In fact, sinanjye ubivuga, murabibona mu binyamakuru bya Uganda, ntabwo ari ibyo byandika, n'Abanya-Uganda babyandikira bakavuga ko muri abo ngabo bamwe bapfuye bicwa na system ya Uganda ubwabo kubera political reasons zabo. Ibyo ntabwo bindeba, ndavuga ibyo Abanya-Uganda biyandikira mu makuru. Bimwe bikaba impuha, bavuga ngo ni impuha zandikwa na opposition yo muri Uganda, ibyo ntabwo bindeba, it's not an issue. Baravuga ngo muri abo bantu bapfuye bamwe bari muri opposition ko bishwe n'abo bana ko ari cyo babafungiye. Fine. Ariko muri icyo kiganiro genza kubwira president, namwe nti president, Rwanda does not want any problem with anybody, let alone with you. No one wants a problem at all. Twebwe, we are busy doing our thing, trying to do whatever we can for our development. If these issues of getting involved in moving the bihu is none of our business. Ndamubwira nti rero ndabikurikiye, I've left it to you, deal with it the way you want. I am saying this directly to the president. It's not a message I sent, it's not, no, I was talking to him. I said, it's in your hands. Deal with it the way you want. But you know that this is just fabrication. And it's part of the problem because some people in
your government are actually helping these people to destabilize us. That has already happened. Nabwo mubwira cases of things that have happened here on the hands of those people. Byatangiye kera muri za 2010 or 9 or something. But I leave it to you because it is in your country. I have no say. You'll attend to it. I promise me he's going to look into it. Recently, ngiye kumva numva babihinduye ubucaji ngo nuko kandi ntibaramu mu military court ntabwo baramutwara na roya we umunya-Uganda umuburanira. From his relatives, they've been telling me ko roya yagerageje ngo bamushyire no mu court, whichever court they want to try him in, kuko azi ko ari ibinyoma. They have refused to produce him. He's still in prison. Noneho ngo babihinduye according to his relatives and his lawyer. Ngo in actual fact bamufatanye imbunda. This is the latest. So ariko imbunda bamufashe, he was just on the street. I think he was in a bar or something. There are CCTV cameras that show how he was arrested. Absolutely nothing. Ngo bamufatanye imbunda, so they want therefore to validate that iyo mbunda bamufatanye, but it has come just like last week or 2 weeks ago. Umuntu wamaranye a couple of years. So but that says it for everybody. The other day, since the family, there is the family of people they arrested. Jonathan ngira ngo wumvise amagambo menshi acurikiranye aho avuga René igihe ngo yagiriye muri Uganda, ati mu ntangiriro za 2000 bakamukosora ati mu mpera za 90, ati kimwe ati René kimwe n'abandi ngo RNC ngo yashatse kuba recruitinga ngo kuko bari baziranye nabo bo muri RNC baziranye ngo mu gisirikare ngo ariko ngo abo René nyine ngo banga kujya kugambana ngo kubera ko rero abo René n'abandi banze ngo RNC ngo yabebeshye kuri guverinoma ya Uganda, ngo guverinoma ya Uganda ngo yumva ibyo yababeshyeye ngo bigaragaza nyine ko guverinoma ya Uganda ngo ishyigikiye RNC. Rongera Kagame ati negereye ubwanjye kenshi muri za kabiri muri za Addis Abeba n'ahandi, ati negera Museveni, ati mubaze by'uwo muhungu René, ati nsangara nabizi, atari kunda ategereza ntiyagira icyo akora, ati kugeza igihe nyine nageza aho ndekeriye ndamubwira nti ibintu biri mu maboko yawe uzagira icyo bikoresha. Ati rero ati baje gusanga ngo hari abo René rutagungira ngo n'abandi ngo basanga ngo hari abo bishe, ngo ibyo byose ngo ni za fabrication, ngo ni ibintu by'ibihimbano. Kagame agakomeza ati nabwiye Museveni ko rwose ibyo bintu aregwa ari ibihimbano akwiye kurekura undi, atari ko yakomeza kuvuna ibiti mu matwi. Ati noneho ati recently ati rwose vuba ati noneho bongeyeho ibindi birego, ati kandi byose ati ibyo bintu ntibifasha arabeshyerwa. Mu yandi magambo Jonathan Kagame urumva ko ari nk'uko nyine yaca imanza mu Rwanda niko ariho nazica muri Uganda, atazi neza iby'inkiko zo muri Uganda zifite cyangwa se n'ibyo abandi dufite, kuko natwe turabifite. Hari n'ibyo twavuze, hari n'ibyo dushobora kuvugaho bike, ariko tukazavuga n'ibindi byinshi cyane kuko turanabifite. Jonathan ijambo ni ryawe. Urakoze nanone Joseph. Uwo muntu yita umwana rwose inzirakarengane ni muntu ki Jonathan uranamuzi. Joseph aya magambo ya Kagame arababaye koko, kandi kimubabaje nuko abicanyi be nyine barafashwe. Kandi urareba mu by'ukuri Uganda n'ibyo natangiye mvuga yahakoze investissement nyinshi
ku buryo niho hari hedikota y'abicanyi bose ba Kagame, ku buryo yari yarapenetiye n'inzego za Uganda. Muri polisi uribuka ko hafunzwe umupolisi mukuru Kare Kayihura, hari abapolisi bandi bakuru bagiye bafatwa, hari n'abandi bo mu nzego nyinshi zishinzwe iperereza, inzego z'umutekano bagiye bafatwa, bagiye bagira ubufatanyacyaha na FPR-DMI mu kwica abanyarwanda no kubashimuta bamwe babatwara i Kigali ndetse no kwica abagande. Biri bageze bica n'abayobozi bakomeye b'abagande barimo abapolisi nka bariya bakawisi n'abandi. Nibyo n'abadepite bakomeye mu cyamba cya Museveni barabica pe, biba birebire bakoresha ry'amapikipiki n'ibindi nk'ibyo ngibyo, aho Museveni yavuze ati bamwe bakavuga ngo duhagarike aya mapikipiki n'iki cyose, ariko aya mapikipiki bihagarare ntazagira amapikipiki yongeye gukora toya, ati imvunja turazizi tugomba kuzihandura kandi akazi k'ubucuruzi kagakomeza kagakorwa neza. Komeza Jonathan. Yes, ugize neza. Nibyo abo bicanyi bagiye bakora mu buryo Uganda, kubera Kagame yari yarahinjiye no muri polisi ndetse no mu nzego muri immigration, ku buryo banakoreshaga benshi impapuro za Uganda, amapasiporo, kujya mu bindi bihugu, kujya kwica abantu. Cyane ni ibintu bigaragara, bamwe no mu bagiye kwica nyakwigendera Patrick Karegeya n'abagiye kurasa Kayumba, abenshi bagiye bamwe na bamwe bakoresha impapuro za Uganda. Mu bigaragara rero abo bicanyi barabafashe, hedikota yose barayishenye, ku buryo ikiriza Kagame mu by'ukuri ni agahinda k'amafaranga menshi yashoye muri Uganda muri ubwo bwicanyi, ariho hari inzira y'ibikorwa bye byose byo kwica abantu muri Afurika. Ubu ngubu akaba arimo yibaza uburyo agiye kongera gushaka ahandi hantu yazakora indi hedikota, kandi ntahazabona nk'uko yakoreshaga inzego za Uganda. Aha rero ni naho mu by'ukuri ubonera ko RNC yagize urwitwazo ngo abone icyaha ashyira kuri Uganda, ko ifite ifasha abashaka kuyirwanya, noneho ikabihuza na FDLR, noneho ikabihuza n'abantu ba Kagame bakoreraga muri opozisiyo basubiye i Kigali. Nibyo nshaka kugira ngo ngarukeho, noneho abantu babashe gusobanukirwa. Nuko sinzi niba hari aho wateganije wenda ko tuza kuvuga ku kiganiro cyakozwe kuri radiyo Ubumwe, gikozwe n'uwitwa Francis cyangwa François. Wabivuga mu magambo makeya, ntabwo nateganyije gushyiraho audio ye, ariko wabivuga mu magambo makeya rwose ibyo yavuze. Hakaza kuzamo n'uwitwa Pascal. Yego. Aba bavandimwe mu by'ukuri, uyu François yavuze ku bijyanye na René, ngira ngo avuga n'amateka ya René, ariko mu by'ukuri ndagira ngo noneho nanjye nunganire n'ababashije gukora icyo kiganiro kuri radiyo Ubumwe, kugira ngo abantu basobanukirwe, kuko bigaragara ko abantu mu by'ukuri batazi sisiteme ya RPF-DMI, uburyo yari iteye, uburyo yakoraga. Ntabwo ndi busubire mu byo navuze ubushize, ndashaka cyane kuvuga kuri ibya René Rutagungira n'abandi bajura bari kumwe nyuma ya 1994.
nanashimire Francois yanasobanuye Rutagungira nibyo koko rwose yashatse umukobwa w'umusaza witwa Garuterana Silas yari umuforomo n'uwacu uwo mukobwa ndamuzi ni abana twabyirukanye ni ab'iwacu. Rene uyu rero ni umuntu twanabanye mu gisirikare, ibyo yagiye asobanuye hariya hejuru mu by'ukuri nibyo, ariko noneho Rene mu gisirikare muri 1994 yari mu biki muri kiriya gihe cyose. Uyu muvandimwe yanasobanuye nyine uko bishe Seburikoko akaba ari sebukwe wa Victoire Bayingana, akaba umukobwa we Antoinette Kagaju, uko yamushingiye n'uburyo aba bantu bombi baje gupfa n'uburyo Rene yaje kubifungirwa n'uburyo yabigizemo uruhare. Noneho mbere y'uko twinjira muri aya mateka, Rene yari mu ntoki. Rene yari escort wa James Kabarebe. James Kabarebe yari escort wa Kagame, akaba n'umunyamabanga wihariye wa Kagame mu rwego rwa gisirikare, mu buryo ibintu byose Kagame yifuzaga ko bijya mu bikorwa bitanyuze ku byombo cyangwa ku zindi mashini zivugirwaho, yatumaga Kabarebe akagenda akareba Kayumba wari ushinzwe DMI na Rwahama wari ushinzwe military police, nibo bakoraga ibyo bikorwa cyane cyane nka nyuma y'intambara mu buryo bw'ubujura no kwica abantu. Rene yari ari muri uyu mutwe w'abajura, aho ngira ngo nkosore Francois aho avuga ngo bakoreshaga ngo abana b'i Rwanda ngo bari baratorotse igisirikare, ngo abo bana bari abajura baratorotse igisirikare ngo bakora barashinze uduco tw'abajura. Ndagira ngo mukosore ko atari byo, bari muri utwo duco tw'abajura, ariko utwo duco tw'abajura twari uduco tugizwe n'imitwe y'abasirikare bakuru, aribo bakoze deployment z'abo bana n'uburyo bagombaga kwiba n'aho bagombaga kwiba. Uwo mutwe wari ukuriwe na Kagame, Kabarebe, Kayumba na Rwahama, hakazamo na ba Roza Kabuye. Reka nkunganire shyiraho akawudiyo gatoya, aho mu gitabo cya Ruzibiza hari umuntu nyine kuri radiyo Itahuka wavuze incamake yacyo, akavuga iby'ako gaco kari gakuriwe na Kayumba Nyamwasa, byavuzwe ni kuri radiyo Itahuka ku itariki ya 10 z'ukwa gatanu 2016, aho nyine bigaragara neza uko iyo structure y'abica n'abasahura yari iteye, yari ya DMI yari kure na Kayumba. Reka mbishyireho. naho ku tariki ya 4 Nyakanga nibwo Kigali yafashwe, maze sinakubwira abasirikare barasahura barica karahava. Aha Ruzibiza agenda atanga amazina y'abasahuye n'ibyo batwaye n'aho babijyanaga. Urugero tanga nuko ibikorwa byo gusahura Kigali byari biyobowe na Colonel Kayumba Nyamwasa, wahisemo abantu yizeye ko bamwunganira, barimo Lieutenant Colonel Rwahama Mutabazi, Major Roza Kabuye, Major Frank Rusagara, Kapiteni wa Eugene Haguma, Lieutenant Eugene Rutayomba n'abandi. Uwo ni Pierre Celestin Havugimana usigaye akorera kuri radiyo Urumuri, icyo gihe hari kuri radiyo Itahuka ku itariki za 10 z'ukwa gatanu 2016. Icyo gihe twari tukiri no muri RNC, avuga nyine uko ako gaco ka DMI kari gateye, akoresha icyo gitabo cya Ruzibiza. Nawe wonegera ngo ufashe Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph, rwose urakoze kunyunganira. Nagira ngo abantu basobanukirwe neza amateka ya Rene, nicyo dushaka kugira ngo dusobanure, kuko abantu baribwira ngo ni iby'aka kanya.
ni ibintu by'igihe kirekire. Abo bana benshi bamwe barishwe, abandi baza kubatorokesha, nko kubahungisha urubanza kubera ko byari byamenyekanye, baza kujya mu bihugu hirya no hino, ariho bakoreraga ibikorwa nk'ibyo bakoreraga muri Uganda, ariko ari abakozi ba DMI. Aha muri iki gihe cyo muri 1994, 1995, 1996 hakozwe ibikorwa byinshi cyane by'ubwicanyi no kwiba no kurasa ku manywa y'ihangu, mu by'ukuri bikuriwe n'aba basirikare bakuru twavuze, aribo Kagame, Kayumba, Kabarebe na Rwahama, bakoreshwa mu buryo bwo gusahura no kwica mu by'ukuri. Ikigaragara kindi ni uko uyu René Rutagungira ari no mu bantu mu by'ukuri bafashije mu gihe abantu ibyumba bicwaga, yafashije bo muri DMI kwica, yarafatanije n'aba Theogene Rutayombya na ba Dani Munyuza mu buryo bwari buteguye, cyane cyane izi deployment za DMI. Kandi mwibuke ko DMI yari kuriwe na Kayumba, n'uyu Rutayombya yari escortiwe. Ahangaha bajya kwica ibyumba aho na entrepreneur Seburikoko yaguye, kandi mu by'ukuri bivugwa ko yishwe na René cyangwa se yatanzwe na René. Byari uburyo buteguye bwo kwica cyane abari abahutu b'abanyabwenge cyangwa b'abacuruzi muri kiriya gihe cya 1994, mu gihe cy'ibyumba na za Giti hariya hose nk'uko twagiye tubisobanura. Ndagira ngo rero ngaruke kuri ubwicanyi bwa René, aho bunafitanye isano mu by'ukuri n'iyicwa rya Victoire Bayingana n'iyicwa rya Antoinette Kagajo, umugore wa Victoire. Noneho ahubwo icyo bibagirwa ni uko muri aka gaco k'aba basore b'abajura kandi b'abasirikare bakoraga ubu bwicanyi n'ubujura bakoreshejwe na DMI, harimo no gushukashuka aba bacuruzi nka Victoire Bayingana, cyane cyane wakoranaga na Kayumba Nyamwasa. Mu by'ukuri n'urupfu rwa Bayingana byaranavugwaga muri kiriya gihe n'iyicwa rye, aho basobanuraga neza ko yishwe azira Kayumba n'ibyo bakoranaga. Muribuka neza ko mbibutse ko Bayingana yishwe ku itariki 10 z'ukwa gatatu 1998, niba nibuka neza. Noneho René yafashwe ku munsi ukurikiyeho ku itariki 11 z'ukwa gatatu, arafungwa azira iki cyaha cyo kwica Bayingana. Ikindi nabibutsa ni uko haje gufatwa n'uyu mudamu wa Bayingana, Madamu Kagajo Antoinette, agafungwa. Muri icyo gihe aza gufungurwa mu by'ukuri yamazemo hafi nk'imyaka 2, mu mwaka w'ibihumbi 2000, nko mu kwezi kwa mbere ahari, kuko yishwe amaze ukwezi kumwe, ngira ngo harafunguwe nko mu kwezi kwa kabiri, mu matariki nka 26 n'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'ibihumbi 2000. Nagira ngo abadukurikiye neza, ni nabwo René yavuyemo, ni nabwo yatorotse, aho Kagame mwumvaga avuga ngo yavuyemo ngo yagiye muri ibi bihe by'imyaka 2000, ariko yagiye mu by'ukuri basa nk'aho bamutorokesheje, ari deployment bamwoherejemo muri Uganda. Ahangaha abantu badukurikiye babyumve neza,
kagame ntabwo arizwa n'ubusa kuko rene yakoze ibikorwa bikomeye cyane by'ubwicanyi muri uganda. muribuka ko yagize n'uruhare mu bantu bashimuse Yoweri Mutabazi Lieutenant. muribuka ko rene yagize uruhare mu bishe umunyamakuru Charles Ingabire. Charles uyu nguyu bamwiciye uganda niwe wari ukuriye ikinyamakuru cyakoreraga kuri interineti cyitwa Inyenyeri, ngira ngo ni nacyo Noble Marara akoresha yanze guta ubwo butwari bwa mugenzi we bishe, akomeza iki kinyamakuru. Tugikomeza abantu bakurikire neza iyi story ya René Rutagungira na Kagame urimo aboroga. nta naborozwa nuko bafashe umuntu wishe abantu mu Rwanda mu gihugu cye akagenda akaguma noneho akamuko. nta nabivugaho ko uru rupfu rwa Victoire Bayingana, urupfu rw'umugore we Kagaju Antoinette René yagizemo uruhare ngo anabisobanure, ahubwo ararizwa nuko bamufashe ari umujura. mwumve nawe perezida umenya ibya René, kandi hari abanyarwanda benshi biciwe Uganda n'abagiye bashimutwa bakazanwa mu Rwanda batagira uko bangana, ariko akaba boroga noneho kandi agashaka kubihuza kuko azi neza amateka ari hagati ya René na Victoire Bayingana na Kayumba Nyamwasa. kubihuza ngo noneho ngo abantu ba RNC ngo bagiye kurokirita ngo René ngo aranga. ariko René dufite amateka ye, dufite ibyo ntashaka ko tuvugaho ubu ngubu, tuzabivuga mu bindi bihe igihe nikigera. dufitiye n'ibimenyetso by'ubwo bwicanyi n'ibyategurwaga mu kwica abayobozi bakuru b'icyo gihe mu myaka y'ibihumbi 2015 aho bateguraga guhitana bamwe muri twe. aha rero Kagame arashaka kubihuza ko abazi nyine ayo mateka ya René na Kayumba noneho bakaba ariho ahuza ngo RNC ngo yashatse ngo kumurokirita ngo aranga. ikindi Kagame azi neza ko RNC ari urwitwazo rwo kugira ngo abone uburyo ashyira icyaha kuri Uganda n'u Burundi. wumvise ko yanavuze mu Burundi mu byo avuga ngo abo banyarwanda ngo harimo n'abari i Burundi. arashakira iki rero kubihuza? arashaka kubihuza kubera ko yagerageje gukora kudeta i Burundi biramunanira, agerageza kwica Nkurunziza biramunanira, noneho ibyo yakoreraga muri Uganda yagerageje no kwica Museveni biramunanira. ubu rero arabona nta yindi nzira uretse kugereka ibyaha kuri ibyo bihugu ko bifasha abantu bashaka kumutera, ariko mu by'ukuri ikinyoma kiri aho ngaho kidafite ishingiro. namwe nimwumva aya marira ya Kagame kuri René muri busobanukirwe neza n'iyi mikorere. icyo nshaka kindi kugarukaho ni iki. ndashaka kugaruka kuri ya system ya DMI. ngira ngo mbwire cyane abantu bari muri opposition. system ya DMI Kagame yagiye deployinga cyane cyangwa se yohereza abakozi be muri opposition. aha ngaha ndagira ngo mbigarukeho neza, abantu badukurikiye babyumve neza. hari uyu René Rutagungira yaramudeployinze, none ubu yarafashwe, we ntiyabashije gusubira i Kigali. hari Majoro Nkubana Emmanuel, hari na Captain Apollo Rutagungira Rubagumya, hari na Rwarinda, hari na Majoro Micombero Jean Marie. izi zose ni deployment za FPR DMI. René yarafashwe, afungiye i Bugande, ntiyabashije guca mu maboko y'Abagande. Emmanuel Nkubana na Apollo na Rwarinda, ndavuga Apollo Rubagumya,
bo bari i Kigali. Micombero ari mu Bubiligi, niwe ukiri ikibazo kuri opposition, abantu batari basobanukirwa neza imikorere ye, kandi aba bose uwo nguwo abantu bakibwira ibya Kayumba, ibi byose Kayumba arabifite kuva muri 2015 arabifite, aba bose uko bakoreraga Kigali nta na kimwe atarafite. Rena amaze gufungwa, uyu we yaramenyekanye kuko ntigeze aba muri opposition, yagumije akorera Kabarebe na Kagame, ni nawe bakoreshaga no kujya kwica no muri Kenya. Aba bandi umwe yabashe kugera South Africa, Nkubanagera mu Bubiligi na Micombero agera mu Bubiligi. Aba bose Kayumba yakoranaga nabo azi neza ko mu by'ukuri ari abakozi ba DMI ya Kagame, ariko bya bintu byo kutumva ngo ashobora kubakoresha nawe kugira ibyo yageraho, ari nabyo twamubwiye n'ibi bya Micombero. Ubu Micombero niwe ngira ngo ushinzwe umutungo, sinzi sinibuka ibyo ashinzwe muri RNC, ubanza ashinzwe umutungo, ndumva ariwe trésorier general. Niwe usigaye muri aba mvuze hejuru, ko hari n'abandi ntavuze, hari n'abandi bakidegembya hirya no hino. Aha rero system ya DMI niko ikora, ideployinga abantu b'abanyabyaha, cyane cyane nk'aba ngaba bafite ibintu byinshi by'ibyaha by'ubwicanyi baba baragiye bakoreshwa na FPR DMI, cyane cyane ko icyo gihe Kayumba we arabizi, niwe wari uyoboye izo deployment, niwe wazikoraga, nibaza ko nawe yabakoreshaga yumva ko iyo misaraba y'ibyaha bafite wenda badashobora gusubirayo, wenda baba barimo bakorera Kagame ariko bamukina, ariko azi neza ko nawe abakoresha nk'uko Kigali bakoresha, nyamara akirengagiza ko Kigali ifite amafaranga, ifite ubushobozi bwinshi kumurusha. Ubu icyo dutegereje ni ukumenya n'iryari wenda n'abazataha. Aho ndagushimiye kuzana icyo kibazo cyo kwibeshya kwa Kayumba Nyamwasa, agira ngo abo yakoreshaga kera agifite uburyo, agifite n'ayo mafaranga, agifite n'amagarade, kwibeshya ko ngo azabasha kubakoresha kurusha Kagame, kuko ngo uzi ko kariya gatsiko k'abasirikare ku mugani wa Theogene Rudasingwa kariya kagendaga nyine gakwiza amahano, gakora amahano muri RNC, karavuga ngo Kayumba ngo ni umuntu wari ukunzwe cyane, ngo ari populaire cyane mu gisirikare, ngo akundwaga, ngo bose banga Kagame bagakunda Kayumba. Bityo rero Kayumba yakomeje kwibeshya yuko abo bose yahoze akoresha muri ibyo bikorwa by'ubwicanyi n'ubujura bamukunda, bazamusanga aho yagiye, aho yahungiye. Ngiryo ikosa rikomeye yakoze, kandi Jonathan uri mu bagiye bamukibura kimwe na bamwe muri bagenzi bacu barimo Theogene Rudasingwa. Ijambo ni ryawe. Jonathan ubanza wagiye, reka ndebe ko nagushaka, ubanza n'ibintu bya tekinike bitari butworohere. Jonathan ubanza utariho unyumva, waba uriho unyumva Jonathan? Ndabona ibibazo bya tekinike tubigize kino kiganiro tugiye kukirangiza tutarebye ku kundi kwigamba, ku kundi kwivamo kwa Kanywa Musayi Kagame, ku rupfu rwa Sendashonga. Tumva shuti muduteze amatwi tuzabikomeza. Aho ndabona Musonera agiye kandi nkaba mubuze, reka nongere nshake gatoya ndebe niba wenda byakunda, ariko ndabigerageje biranga bityo ikiganiro birongeye biranze ikiganiro. Nshuti mwari muduteze amatwi, reka ngihagarikire hano.
twari tubagezaho ikiganiro dusanzwe tubagezaho ubundi mu ntangiriro z'icyumweru, ikiganiro duharanire ukuri turwanya ikinyoma, aho uno munsi tariki ya 15 z'ukwa gatatu 2019 twaganiye ku bisazi by'umwicanyi Paul Kagame bigeze ku buce u Rwanda n'akarere ka East African Community. Uno munsi twari twabateguriye ingingo eshatu arizo intambara y'ubucuruzi barihima FPR-DMI Kagame yashoje tariki ya 27 z'ukwa kabiri 2019 mu gihe yafungaga imipaka hagati ya Uganda n'u Rwanda, ariko ejo bundi ku itariki ya 9 z'ukwa gatatu akaba mu mwiherero yaragerageje kwihohora avuga ngo kugufunga ngo ni kugiye gitoya, ngo kandi ngo byatewe n'ibibazo bya tekinike, abeshya kuko intambara yo kurwana na Uganda akoresheje ubucuruzi mu gihe ananiwe ya gisirikare yarayitangiye, kandi twamwise barihima. Mu by'ukuri tuzi icyo tuvuga kuko niwe bizakoraho. U Rwanda niko gahugu koroshye cyane muri iyo ntambara y'ubucuruzi. Ugande bushobora rwose kubakoresha icyo bushatse, burahombera yego nabwo ntibwifuza no guhomba kuko bafite sansi y'inyungu, ariko Kagame we ntiyumva. Kagame nyine niyo mpamvu twavuze tuti ni umusazi. We iyo ntambara yayishoje, ariko amaherezo yayo umuntu yaba ayaruzi ntago yo kuyafora. Ingingo ya kabiri twarebye ukuntu Kagame none yivuyemo muri iryo funguro ry'umushyikirano ku itariki ya 9 z'ukwa gatatu, aho yavuze ko Rutagungira ari umuntu nyine w'inzirakarengane. Uno munsi twabashe kwerekana icyo Rutagungira yari escort wa James Kabarebe. James Kabarebe nawe akaba yari umunyamabanga na escort wa Kagame, bityo nyuma y'ifatwa ry'ubutegetsi i Kigali rya FPR akaba uwo Rene Rutagungira kimwe n'abandi ba escort bakoraga akazi ko kwiba no kwica basahurira FPR-DMI, ku buryo rero byaguyemo n'abantu bamwe na bamwe bari bafatanyije na FPR-DMI muri uko gusahura no kwica, barimo umucuruzi Victor Bayingana n'urugero twatanze mu bacuruzi, ariko harimo n'abandi. Ntabwo tubashije kuvuga kuri nyakwigendera Sendashongaho nawe yivuyemo akavuga ukuntu yamwishe, kandi ko ngo byose akabigeza muri Uganda. Akavuga ngo Sendashonga ngo twaramwishe ngo kubera yuko ngo kubera ko ngo yari yiteguye gutera u Rwanda ngo afatanyije na Uganda muri 1998 bamwica, akibagirwa yuko yagerageje kumwica akamukomeretsa gusa akamuhusha muri 1996 mu gihe batari baterana Kongo nk'uko tuzabibona, batari baterana icyahoze cyitwa Zaire. Icyo gihe rwose Uganda yari kifatanye neza n'u Rwanda. Museveni yacudize cyane na Kagame. Muri ibyo beshya rero Kagame yaracanganyikiwe, gusa rero ntitubashe kubibona kubera impamvu za tekinike zidutunguye zidutengushye. Reka rero tugarukira hano nshuti duteze amatwi, tuzakomeza ikiganiro ubutaha, mu twihanganire. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera ubuze muri studio bikanyobera bikananira kumugarura. Ijoro ryiza rero aho ije kandi ameza Inganji ya giterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwambo rimaho urugamba rukomerera rubanda n'itezare. Ndi kumwe n'imparirwa mahinya rutinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari twima yica bitwara. Kuri Mashiga ndavuga ubukombe bw'inkiniza ruti ndakubwira rutomo ndavuga rushanga rw'amaboko urwanze tuwanye n'izahanishwa mwana.
urubanza rwa yumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga rugira intambara ku mubiri n'indi nkuru y'abahise nkayitera ntiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa binego dore rwego rw'umwungera gutabaye nyabusa komerwa muri kimanzi itabara rubona dore rubaririza nkuru dore rugira intambara ku mubiri kira uringanji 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 uriya gutereka no gukunda imbaraga tuzigiye gufatanya amazima ndiri barinza ndurugirigura intambara ku mubiri n'indi nkuru y'abahise ngayitera ndikenga indi ntore rutiyekana igihumbi ndavuga umukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi ndavuga umugabo rusenga w'imbaboro ndavuga uwa rugina inkataza kurekera niyo yaragomba gugusinga ntibashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga uze kuvuga imyaka ishema ryica ringanye n'ubukombero ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe nahagize amashuri y'ubutakorera ibihindi bene uyinganye uringaje rwa yumba uringaje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbura umugabo rusenga